kurikira ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mu kanagezwaho n'urubuga rw'ivuga butumwa agakiza akadomo oruki kira ubumusemburo gukira kw'abandi mwese mukurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'imana abane namwe muri kumwe na pasitere desire nk'uko mumenyereye muri iki kiganiro ubutumwa bukiza nagira ngo dusenge dusengeimana turagushimiye bw’ijambo ryawe reka riza n'impinduka mu buzima bwacu mu izina rya esu Amen Nagira ngo ngo dusome igitabo bine w’umunani haravuga ibisigaye bene data, byose, byose byose, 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 byose ibyo kubahwa byo gukiranuka ibiboneye n’ibishimwa hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe ari mwibwira amenu nagira ngo tuganire uyu munsi gukorera ibintu mu mwuzuro wabyo cyangwa se gukorera gukora ibintu bifite ubwiza cyangwa se gukora ibintu bishimwa paul hano yandikiye abafilipi arababwira ngo ibyo kuri byose ibyo kubahwa byose ibyo gukiranuka byose ibiboneye byose iby'igikundiro byose ibishimwa byose niba hari ingeso nziza ibyo aba ari byo abantu bibwira nabwo niba mbabwire ko imana yaduhamagariye ubwiza yaduhamagariye gukora ibintu ariko bifite ubwiza inyigisho za yesu ahantu zatandukanya n'iz'abafarisayo ni uko bo bakora ibintu byiza ariko by'inyuma bidahereye imbere mu mutima yesu rero yaduhamagariye kugira ubwiza buhereye imbere mu mutima bukagera n'inyuma ibi bishatse kuvuga ko iyo urebye ubwiza bw'ihema imbere inyuma ntigihari rishimishije cyane ariko imbere ryari ryubatswe harimo zahabu nyinshi harimo ibintu byiza ugeramo ugatangara abafarisayo bo bareba ko wambaye imyenda itanu wirije kabiri mu cumweru watanze icya cumi cy'imbwija na kumina na nyiragasogerereza ko wubahirije amategeko ariko imbere mu mutima hatari heza niyo mpamvu yesu yabarebye akabagaya akabwira abigishwa ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta ukw'abafarasayo n'abanditsi ntimuzinjira mu bwami bw'imana nuko hakubwira ngo bakore iby'ukuri byose ibyo kubahwa byose ibyo gukiranuka byose ahubwo bo birebera n'inyuma kugeza uyu munsi aha niho inyigisho z'amatorero n'amadini amwe n'amwe zitandukanira n'iza yesu kuko mu matorero abantu bareba ko wubahiriza gahunda utanga kimwe mu icumi wubahiriza izo gahunda zose ariko kuko badafite ubushobozi bwo kureba imbere mu mutima rimwe na rimwe ibyo by'inyuma birabemeza ariko Yesu we kugira ngo akwemere abanza kureba uko utunganya imbere mu mutima iyo urebye rero ubwiza bw'ihema byavuga ko rifite ubwiza imbere hanyuma n'umutambye nawe niko byagombaga kuba ameze yagomba kuba yambaye neza kuva imbere kugera inyuma na mose nawe muri bukageze ku musozi yamanukanye ubwiza butuma badashobora gutinyuka ku murebo ndagira ngo mbabwire ko imana yifuza ko twiga gukorera muri perifekisiyo gukorera mu bwiza gukora ibintu bishimishije gukora ibintu bifite umwuzuro uhagije iyo ubwiza bwahereye inyuma uh, akenshi ntimushobora kugira imbere ariko iyo buhereye imbere mu mwuka no mu bugingo bwawe n'inyuma mu mubiri bibarushaho kuba byiza ntago mbabwire ko iyo ibintu bikozwe neza abantu barabimenya buriya iyo kora ihagaze ku ruhimbi iriho iraririmba abantu baramenya ko ifite ubwiza bw'imana iyo umuntu ariho arigisha ijambo ry'imana ari ku ruhimbi itararimo riramenya ko harimo ubwiza bw'imana n'iyo ari ibintu bisanzwe gusa bikora inyuma ariko imbere nta mpinduka nabwo abantu barabimenya nagira ngo mbabwire ko dukwiye kwiga gukorera ibintu mu bwiza bwabyo niba ari ukuririmba niba ari ugusenga na ya mirimo mito mito iba ku rusengero nayo ukwiye kuyikora wayisengeye ikaba ifite ubwiza bw'imana buyiherekeje biba bavuga ngo umukiranutsi ibyo azakora byose bizamubera byiza nta ngamba ukuri dukwiye kwiga kubahisha imana n'ubwenge bwacu n'akazi kacu na ya mirimo yacu ya buri munsi nabo ibintu byose ukoze ukabikora mu bwiza bwabyo ukabikora bifite ubwiza bw'imana bubiherekeje Nagira ngo nkubaze wowe dukurikiye mu kiganiro ubutumwa bukiza iyi imirimo yawe ukora ya buri munsi serivisi utanga mu kazi ukora aho ucururiza kwishyura aho wiga mu kazi k'umutekano ukora uh, mu gufasha abaturage mu buzima bwa buri munsi uh, abantu no bwiza bw'imana iyo bakubonye babona ukorera ibintu mu bwiza bwabyo ese uramaximiza ukabikora ku kigero kiri hejuru uh, ese uzi aho hantu uri uhagarariye ubwami bw'imana bibiratubwiye yatubwiye ngo kuri byose ntuzakora ikintu gihabanye n'ukuri kandi ukora ibintu byo kubahwa ibintu umuntu wese yareba akavuga ati mu by'ukuri nubwo ataba azi ko urumuro kora ataba azi ko ukijijwe akavuga ati ibi bintu biyobowe n'izindi mbaraga tutazi ukabikorera mu gukiranuka hari ubwo abantu bakiraningwa ku tuntu duto umuntu akabesha ibintu adafitemo inyungu ariko gusa akabibesha bibira tubwiye ngo n'ibiboneye byose gukora ibintu biboneye ni ukubaho ubuzima nyine buri mwo kubonera kandi biratubwiye ngo niba ifite igikundiro bibiratubwiye ngo n'ibishyimwa byose hanyuma umuntu akiga kubaho afite ingeso nziza mwibuke ko bibiri bivuga ngo abashaka ubwiza n'icubahiro babishakisha gukora ibyiza badacogora imana izabitura ubugingo buhoraho dukwiye kwiga gukorera ibintu mu bwiza rimwe na rimwe hari ubwo abantu bigishwa ko imirimo y'imana ikorerwa mu rusengero ariko ahantu hose imana yagushize ushobora kuba wahagarariye ubwami Imana ifite inyota y'abantu baba bafite icubahiro bakaba bahagarariye ubwami bw’Imana. Imana ifite inyota y'abantu baba bacuruzi bakuru bakaba bahagarariye ubwami bw'imana umwanya wose imana iza gushyiramo aho imana izagutuza hose. Imana yifuza ko uba uhagarariye ubwami bw'imana iby'igikundiro iby'icubahiro byose niba hari ugushimwa imana ikwiye guhabwa icubahiro ukuri ntabwo abantu bize gukorera ibintu gukora ibintu bifite ubwiza bifite igikundiro ibintu byo kubaho ahubwo hari umwuka w'ubunebwe twatojwe yenda twakomotseho abantu bagakora ibintu bifite intege nke bidafite ubwiza umuntu akaryama gusa umuntu ntamenye ko imana izahira imirimo y'amaboko ye ntiyige gukora ibintu mu bwiza bwabyo nagambo abwiza ukuri igihe tudakora ibintu dutekereje kure turebye kure bishobora kuba bifite ubwiza butari bwinshi iyo tubikoranye ubwiza bizana ubwami bw'imana mu isi ntekereza ko abantu bacuruza baramutse bacuruje bafite intego yo kuzana ubwami bw'imana imana yabaha umugisha abantu batanga serivisi mu buryo butandukanye baramutse babikoreye mu bwiza bwabyo imana yahabwa icyubahiro biba biravuga ngo mugire ingeso nziza mu mahanga nubwo babavuga nabi babasebya nibabona imirimo yanyu myiza bazahimbaza wo mu ijuru nagira ngo ntabwo akanya dutekereze ubayeho uburyo ntabwo ntabwo wa twese ntabwo iyo abantu barebye ibyo ukora bubaha izina ry'imana cyangwa baravuga ngo hako nkizwo nka runaka natuma mbyihorera iyo abantu babonye ibyo ukora babona uhagarariye ubwami bw'imana koko ese wowe nawe iyo ubirebye urabyishimira ntabwo mbabwiza ukuri ukuboko k'umunebwe kuzatinda haro ariko umuntu ukora azahabwa umugisha iri ni ihame ni prinsipe ubyubahirije ukijwe cyangwa udakijijwe umugisha uraza uramutse wubashe amahame y'ubwami bw'imana nta kizabuza imana kukugirira neza dukwiye kwiga gukora ibintu mu bwiza bwabyo tukabikora ku kigero kiri hejuru kugira ngo ubwami bw'imana buze mu isi iyo urebye isi uko yubatse abantu b'isi bazi gukora ibintu byabo neza bazi kubikora ku buryo umuntu wese ashobora bishobora gukurura ubirebye ariko abantu b'imana kuko batazi icyo imana yabaremeye batazi ko bagomba guhagararira ubwami bw'imana mu isi batazi ko iyo bakoze ibintu neza izina ry'imana ryubahwa bituma bakora ibintu byabo mu buryo butari bwiza ntabwo impano z'imana ari ukuririmba mu rusengero gusa no gukora imirimo y'imana mu nzu y'imana ahubwo uramutse ukoze akazi kawe neza ukakanoza izina ry'imana ryakubahwa bitewe n'imirimo myiza wakoze nagira ngo nkusengere imana igushoboze gukorera ibintu mu bwiza bwabyo imana ishobore igushoboze gukora ibintu bizatuma ubwami bw'imana buza mu isi amen mwana ndagushimiye ndasinziriye ngo dukangure udukize ubunebwe udukize imbaraga mbi zidutera buri kimwe cyose dukoze udushoboze kugikora mu bwiza bwacu mu izina rya esu amenu kurikiri ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mu kanagezwaho n'urubuga rw'ivuga agakiza akadomo oruki kira ubumusemburo gukira kw'abandi gukora amahugurwa y'ibyiciro byose dutanga inyigisho zisa n'amitima ubumwe n'ubwiyunge tugasengera ibyifuzo by'abantu ku buntu dukorera mu gatenga haruguru y'itorero rya adeperi ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero zeru karindwi mirongo inani n'umunani mirongo ine na kabiri makumyabiri n'icyenda mirongo inani na kane cyangwa mukadusura kuri paji yacu ya fesibuku agakiza akadomo orudi